Karibu. Tonton Viva, amafaranga arabonetse. Ah, ntayo, ntayo man, ntayo. Aragetse. Ndarushe man, ndarushe. Ewa bro. Ngomba umbwire ibiciro z'ingene uzusonera. Urabona nibyo bya mbere nshitse hano. Ugomba kumbwira ingene uzusona ipataro, ingene uzupunguza ikoti. Mbere ya byose banza uzizane man, zirebe, sinzapfa gusora ibintu ntareba. Ah, banza umbwire man. Ako bro, kudashaka kumva we niki? Zana amahuzu manze nyarebe. Ndasona ibintu ntarabona. Man, urabona aya mahuzu nayo mutipe uvuye wari muhira, uvuye ruguru. Urumva izi huzu narinzanye, zimwe uzipunguze, izindi uzisone, zifite ibiraka. Mwese bro, nimba ari z'umuntu uvuye ruguru, bisiguro yuko nzisonera mu ibegi. Zikuremo nzirebe, ari ibigini usanga bizabikata inabi, bizabikata isindano. Niko ubonye. Sora izo bihuzu wowe, ndakubwira kangahe? Sora izo bihuzu. Se bimeze gute kwanza kutari kubisora? Bisore mubwire ibeyi. Ako Sohora wewe. Urugero kuntesha umutwe. Igihe uzakunaniye gusora mu ibegi. Ya mbere ngiyi. Huu. Aha, iyi tuyikore gute? Yambwiye iri koro urikureho ushireho rishasha kandi urunyuzi ntiruboneke. Unyuze ntiruboneke he? Aha muno. Rekura wewe, rekura. Zana iyindi aho ngaho turebe. Taye iyi rero. Iyo ngiyo. Urayibona? Akeneye iriswa ry'indani ritukure. Ritukure se ubundi kuri iki gipantaro kimeze nk'icy'abakokayi urabona bi. Ariko ngana amafaranga yawe n'amafaranga yawe. Hanyuma Biravana amafaranga tuvugana. aha mu maguru uhagure. Hagure. Eh, Hano ni hatoya. Aha ni hatoya. Sigure ko umuntu afite imirundi. Apana imirundi gusa. Afite niki? Imikongomani, iminyarwanda yose n'imigande arayifite. Apana izo ngizo wombwira z'imirundi, y'amakongomani, y'amagande n'iy'amaki. Ko ndavuga imiguru wowe ukaguruma nawe. Oh, amaguru. None se wowe ako taye wobona ko naje gupunguza hano mu maguru ukagira afite ibiti? Uwo mugabo uri aho ngaho wogira ngo si amaguru. Ahubwo ni nk'ibirimbo byo gutwika amafuru. Yavuze ngo uhagure, uhagire hanini. Ntikaratutunze. Wowe n'amaguru ye. Baramuroze. Iyo avuye ruguru. Iriya ruguru aba n'abafumu ngize niba karagiye mu ideni kazamuka mu ideni bategeza kukabyinza amaguru n'ijosi mwitegure rero bazongeza n'ishati. Bazongeza ishati. Oya, ni umugabo wiremereye. Wiremereye. Uburyo agira amaguru ameze nk'imikembe. Ariko taye utangiye kumutukura muzi wowe. Amafaranga yawe, amafaranga yawe. Mbwira ibeyi ubundi tuvane. Okay, reka nkubwire ibeyi, nta mpamvu zo kuvugana nk'abantu bagiye kurwana. Aho. Ubundi iyi pantaro urayibona, ipantaro ni furungu. Ni furungu, izi za furungu zica imashini usanga ziranshinga zicika umwanya ku mwanya iyo wazaye amafurungu nk'aya. Kiragaragara gifite umubiri umeze nk'awa dinosaur. Ni nk'uw'ikiboko cyo muri laki Kivu. Iyi ngiyi rero ibe ryayo urampereza 35,000 kandi nta oya kondeba. Reka nkubwire iyi nyagwa nayo imeze nk'uruhu rw'imbwa. Twagiye ifite ibirimo n'inda irimo ibiheri, aho avuye hari inyenzi, imiginya yari imwishe. Iyi nayo ni 37,000. Wumvise imifuko ibigoye tuja kwirangura. Urabona uyu mufuko, urabona ndawukuraho uyu wose, ndawukuraho. Kigabo nk'iki ngiki kimara ihuzu, reba ubucafu, ni igipfu. Ngo ikitayeri ariko batayeri mwabaye gute? Kurareba izi huzu zanje kurazituka nubwo atari nizo zambara ngo zimeze nk'uruhu rw'ikiboko ngo iki n'iki, ukankatira ibeyi kuri aya mafaranga yose. Mwabaye gute? Aya mafaranga yugura zino huzu inshuro zingahe? Muzamure ukunda umubwire abantu neza. Aya mafaranga njewe kuri zino huzu zibiri n'izindi nanze kuzikuramo kubera ibeyi ryawe ufite. Unterere iswa neza, ugire ikoro neza, urunyuze ntirubone. Ndaguheza 4000 ku ihuzu. 4000 wa mugabo uri kumva ufite ubwenge? Izi ni impuzu uri kuvuga ngo 4000 kutari guharura inda zindiramo. Ibiheri birya. Imiginya n'ibiki kigabo wazanye cyagakira kwidari. Ivyo ntubirebe taye, nje naje gusa gusonesha. Necessaire ni ugusonesha. Izi huzu nkubwira ukuri wa mugabo, yifurungu bayambaye mu babiri, ababirigi nibo bayimusigiye. Utazanye amafaranga usohokere hano, nta mwanya mfite wo gutakaza. Mfite ibikorwa byinshi hano, wabibonye singa ari amahuzu. Mfite ibikorwa byinshi byo gukora hano. Sinterana nawe amagambo. Ariko taye reka ngusubire. Ko uvuga amahuzu yanje nabi nubwo atari njuzo yambara arakureba. Wowe ubundi si ugusona nizo ubereyeho. Amahuzu yawe ntandeba, ariko inda zinjyamo birandeba. Zirakurya urazambara. Birantwara amafaranga yo kuja kwivuza, inda urazizi. Inda z'ibigabo nka biriya usanga inyagwa yanganya gutya ifite ahangaha hatukura amaraso gusa. Si ibyo nawe nkubaza, urasona cyangwa ntusona? Ndasona niwemera ayo mafaranga. Urasona cyangwa ntusona? Ndasona ntuzane ayo mafaranga. Ngongeye 4.5. Bibe bingahe ubwo? Bibe 9. 9. Nje nongeye 4.5, 4.5 ku ihuzu. 9,000 kuri zino huzu zibiri ni sawa. Ese ubundi wabaye gute? Ni wowe uzozambara iyo mikinya, nimba izokurya, nimba uzozambara wowe. Wowe unsonere gusa, hanyuma undekane n'ubucafu bwanjye n'ibihuzu byanjye. Ako wa mugabo, kubera mutagira imbabazi uku ntiwumva ikintu cya kinuka hano? Nta kindi, niyo myavu yawe iri kunuka hano, iyo vidura ngo ni amahuzu. Udakwije amafaranga utahe. Tugihumeka twese tuzanuka, kuko sinumva ukuntu wavuga ngo amahuzu aranuka kandi uwayambaye ari umuntu. Nawe ukuntu umupira ukuranuka. Uyu mupira kuranuka? Kuranuka. Kurana bisa. None Wa mugabo, apana kundukira hano, ndakutema ugapfa we. Sohoka, ndaku jongo mukasi mu mbavu. Sohoka. Njako dupfukirije. Dore utunwa tumeze nk'igisheke kiboze. Sohoka, ntukamenyere wowe uza ndi mu kazi kanjye ukanzana amagambo, uzi umwanya ntaka ndi kuvugana nawe. Warupfuye gurupfuye, niba uvuye he, uvuye iyo ngiyo urasaze. Twabatari ntitwa dukina imikasi tugira ngo niyo gusona gusa, no kukubaga ni ukubaga. Niba uvuye ku kaburi kuzikura nyogokuru, nimba ari sokuru wawe wapfuye muri rimwe, ukazana ibihuzu bya binuka aho ngaho byuzuye inda n'inyo no gusokoza, nje sinza nkipakipa no kubamba ku musaraba. Dore udutama tumeze nk'umusozi wa Gongo. Nje sinza nkina bro, nakubasha, ariko washatse kuzana ibintu birebire. Nta blague, nje no gukuramo iyo kotse ko gasa uzosubire nzokwereka makaki. Niki ko ugenda ngo udafite amaherekezo? Amaherekezo wavuze ko nari mpfuye. Si igitangaza, wari wishwe niki kandi muri kino gico? Bagiye kutuzana, batuzana abatayeri b'abasazi. Tayeri wari umushombye umukasi mu mbavu. Uwo ni Kingungwa, nta wundi ugira bene ayo mandi. Atari Kingungwa yoba nde? Ujye utambwira ko ari Kingungwa kandi. Ndakubwiye ngo yaranyishe. Ngaho mbwira kagira inkuru data. Karanshomba umukasi mu mbavu njewe. Man, uriya mutipe nimba asigaye amwe urumogi, nimba biri mu kugenda gute, urumva ntoyibege. Urabizi ko aya mahuzu nayo mutipe tubana mu nzu yavuye ruguru. None mutipe rero arambwira ati: "Fata aya mahuzu yanje uyantware kwa tayeri." Ndayashikije kwa tayeri, tayeri akiyakubita amaso yama yikoza mu birere ngo izi huzu ziranuka, ngo zifite inda. Tayeri mbwira ibeyi yamasara yigira umusazi arasara. None umbwira ukuntu vraiment umutayeri yoja kunkubita namuzaniye ihuzu ngo ansonere. Nje naringize ngo niki ndaguhoye. Wowe ufite ubwenge bwo kuja gutunguka Kingungu utambaye ijipo? Yararahiye ngo nta wundi muntu azosonera muri kino gisagara cya Bujumbura atari umukobwa. Nimba ukeneye ko azisona, genda wambare ijipo wipodo, arazisona kandi ku kabeyi keza cyane katavuna. Ahubwo tukiri aho ngaho, ntaragira ikindi kintu mvuga, ibe yaguciriye angahe? Ko ndakubwira ngo ni umusazi, sinzi ukuntu atekeraga. Utekereze ngo ipataro imwe nakeneye gusa akubitemo iswara y'ipataro, karambwira ngo 30,000 na bingahe. Ikoti inyuzi gusa, inyuzi yatundurutse, karambwira ngo 30,000 na bingahe. Kurumva afite ubwenge uwo nguwo mugabo. Ahubwo ko ndumva we yakugiriye n'imbabazi, ahubwo yoba yari yanagushimye yaguciriye udufaranga dukeya cyane, 60,000 ku duhuzu tubiri. Mbaza ngo njewe igihe ngenda inshuro ya mbere yanciriye angahe? Twagiye nyine, ubwo yaguciye angahe? Yoba ahubwo yaranciriye ko ejo bundi namushiriye ihuzu ngayinsonere, arambwira ngo nyisubize mu ruganda bayikoreyemo, ngo nibo bafite gusa inyuzi izo isoro. Ahubwo rero uramuvye. Si umuvye, uriya ni umujene amaze kokana n'abagore bane, nta kindi bapfuye kubwo gusonera abakobwa gusa. Ahubwo njye sinzi ikintu ubu nyine ugihagazeho. Nimba ugenda gusonesha izo furungu zuriya muzehe dufite agakiki kawe gaheza, aragasonera ku ibeye ryiza kandi ritavuna, pfa kuba gusa ari igitsina gore. Ushaka kumbwira agashiki kanje ngatumye niho yonsonera? Ash, watinze we, punguza igisukari, uri mushasha muri karitsiye. Ah, cyangwa nzi ukeneye gusonesha? Ndabikeneye. Genda rero, sinongera gusubiramo. Ariko wanyumvise wowe? Tae, bite? Amahoro nawe. Umeze gute? Nawe uragateka. Ai minsi. Meze neza. Simpora nicara. None nari nje hano, nari nzanye amahoro. Wazanye amahuzu. None kurasha hehe ayo masaha? Wabanje ugatinda, buriya hari abantu benshi baba bazanye amahuzu hano, nkaba nkeneye yuko bagutambuka, kandi nari nkeneye gusonera mbere twicaranye. Wogenda haruguru iwacu ugasanga ndabasoneye mbere gusa, byoba vyiza ubanje ukicara hano kwanza. Oya, keneye nyine nawe uguriye vuba. Kuko urabizi ejo nisanzwe mfite urubanza. Nyine niyo mpamvu nanjye nkubwiye ugume hano ngusonere uri hano, sibyo? Hanyuma abo bandi Oya, mbasonere. reka ibyo bakunda, nta mwanya. Reka kwanza maze gupime, reka maze gupime. Kwanza urasa n'umuntu wagize inyota. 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 Aho usanga buri tuzi turakonje, turakanye. Abakozi. Rero wewe kamaze gusonerwa aha ngaha, nta mpamvu zo kugenda, sibyo? Kwanza banza uhaguruka maze gupima. None se upime, tubanze twumvikane ibeyi y'ipataro. Ni ipantaro gusa wazanye? Ni ipataro n'ikoti. Umbwire ibeyi y'ipataro ukisonera, umbwire ibeyi y'ikoti ukisonera. Ariko byari kuba byiza n'abantu gupima, ariko nta kibazo. Kumpima. Rero Urampimaga, utarumvikana. Ipantaro natura nyisonera 10,000, ikoti nkayisonera 15,000, ariko kubera ari wowe, ipantaro ndayisonera 5,000, sibyo? Hama ikoti naryo isonera 2000. Si uko ngo hari ikibazo? Oya, tari. Ko wawe unziba. Ntabwo mpamvu kuzimba uko niwe mbikore gusa, nta wundi nobikora bene izo ngibyo, ariko ngwino maze gupima kwanza. Urarinda umpimira iki? Nyazanye imezire turasonesherezaho, none reka nziguheze uzandike arizo uzonsoneraho. Reka, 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 ibyo ntabwo bibaho. Hari igihe uza usanga nk'uko izuba ryatse, ugasanga umuntu yabaye munini kubera ibintu by'ibihu byabaye byinshi, ariko sinoreka kugupima, sinoreka gupima. Oya, reka, oya, je ntibaza bampima. Ngira ibipimo byanje, ngira ibipimo byanje. Ipataro uragira kuri 35, nta ikoti ugire kuri 40. Utabikoze uko, jewe ndabijana. Nyamara ureka nkagupima. Oya, ye. Umva nkubwire muko, rero wewe niba ukeneye amasono meza, abantu bose baza bakubaza ngo wasoneye he, uca muri ville bakureba, uje ku ikanisa ugiye gutanga amaturo, urumva abantu bose bakureba, ureke ngupime. Kandi niba ukeneye bya bindi iriya ruguru, bimwe nko gupfunyika pfunyika, nta kazi kawe, ureka nkagupima, sibyo? Reka ngupime. Rero wewe ni naho hose uzoza uca, baza bakubaza ngo wasoneshereje kwanda, kandi ndizera yuko bazobikubaza 100%. Nta kundiga, ngwino mpime, ariko umpime neza. Wowe wereka ngupime, uzovuga amakuru, uzovuga amakuru. Sasa reka ntangirira aha gutya, gutya, zibiri. Napimye, yenda gato, gira gutya, Ibyo bipimo sibyo. Ay, yaratuza mburangije 8 gutya. Reka manure nawe burebure aho waba ukeneye aha, ariko igira hano, gira, gira, gira. Hanyuma dupime naho uburebure ngana usanga. Rinda, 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 ndangiza. Igira hano, igira hano. Tari sibyo. Uko ibipimo bigenda bihinduka umwanya ku wundi. Kwanza reka nsubiremo hano. Bihinduka. Birahinduka, birahinduka, ibipimo birahinduka, ibipimo birahinduka. Aye, ibipimo sibyo. Ibipimo birahinduka, ibipimo. Ahasigaye nje ndagiye. Igihari rero Ku mugoroba ndagaruka. Nisanga utaramara, nje turareka. Nta kibazo. Hama taye isakoshi ndagaruka kuyitora. Nta kibazo. Ngiye gutora byanyu. Myizere. Ah. Kuva nabaho yumvise n'umwana nk'uyu nguyu. Aho yakoze hose ko yo yo, ako bisigure yuko yazanye n'impuzu nziza, kandi impuzu yazanye gusonesha. Oya. Ibi bihuzu si iby'abamugabo. Oya, ibi bihuzu ni iby'abamugabo. Ako kweli umukobwa mwiza nk'uyu niko utazanye ibihuzu biboze nk'ibi ngibi? Arakangoze kabisa. Sinari nizeye ko umwana nk'uyu yozana ibihuzu nk'ibi ngibi. Kakure, kakure, ibihuzu nk'ibi ngibi, ninde wasora ibihuzu bimeze gutya? Ariko reka murindire, urabona ibi araza kuzishurira. Murindire tuze kuvugana turi kumwe nawe gutya live. Ibihuzu nk'ibi ngibi, izi ni impuzu zingizi, izi ni impuzu, ibihuzu umwana w'inzobe ingana kuriya wisize amavuta n'imbara yanga, ariko wazana ibihuzu bifite ingese, ingese ngizi ngizi. Ndazaza ntazo nsona, ndaza kumwibonera wenyine. Urabona nawe nagaruka. Umukobwa arambabaje, umukobwa mwiza nk'uyu nguyu uzana ibihuzo bigaze. Bro, cyagiye rero amahuzo aragenda, sintumye mushiki wanje arashitse. Uzi ukuntu byagenze mani? Ndagushimira bya tari wumve ko yuzu zashitse zikimara gushika yaba mucira ibeyi 1005 ikoti 2 ipataro. Wazana ubugambo naheze nkubwiye kuvuga ibindi ntawe kuranza. Erega mani sire nabyizeye izo waza umbwira naza ngira uko utamuzi. Uraje wireze ngo urusake rubonye ngo ko kazinzi ngo ugiye kumbwira ngo habonetse utumeranje turye ngehoze ibyo bifurungu tuzabyambarana. Nakubwiye ngo mbwira amakuru adafite ivumbi, nkubwiye umuntu niko aba ameze completement. Umuntu ukora neza dukwiriye kumushimira. Njyewe ukibimbwira nagize ngo ukurambeshe, ahubwo tukiri aho ngaho rero tugere kwa tayeri noneho ndebe nimba yarazisonye nimara nzitora, ariko ndazi ko ari izanje, ari za zindi nari nazanye. Ariko abantu mwagiye mureka gukunda ibintu by'ubusa. Amakuru nayaguhaye ku buntu, no kugwerekeza ngo werekeze ku buntu. Tekana, impamvu naje kugushimira hano turashikara kwa tayeri nidutora ihuzu gusa. Njyewe umushyitsi kiri necessaire azambare, namara kuzambara njyewe ndakuremera. Okay, sawa, nco ndakikwemereye. Urakoze nyine. Ariko rero uramujya muri amutayeri nukunda azayigira ibintu by'ubusazi, ukunda ni ugutwara ibintu buke buke. Ni buke buke, ariko urumva ihuzu zimaze iminsi 2 ngomba kuza kuzitora. Ariko rero mani ikibazo gihari kandi aho ni ukuja kuzitora kandi igihe wazitumye ari umukobwa wazizanye ubona ziduhize. Nanjye nicyo cyambereye ikibazo. Okay, reka nguhere kuri ukuntu ibintu bimeze. Sawa. Faranga sa yawe. Yego. Uzusize ujya mushitsi uri iwanyu. Okay, umukobwa si mushiki wawe. Yego. Uko bimeze rero ni gute nta bintu zo kumutinya. Aho aradoya zihuze ku mahoro timwamurishe cyangwa se tumukubite. Wa mugabo genda bukeye, uramugabo mukubita. Udusore tubiri duhaze meranje y'ibijumba n'imyumbati turananirwa kari akagabo. Ikibazo mfite ni iki ngiki. Urabona tukamara kuhashika, ndabizi ko yazisonye kuko ihuzu zimaze iminsi 2, ariko kandi noneho sinkeneye ko amenya ko ziriya huzu arizo nari nazanye. Okay, nimudakeneye rero akamenya ko arizo yari yazanye. Okay. Genda ugurira ngo uzisigire indi rangi. Tukiri aho ngaho utangiye kuvuga ibintu bitari byiza. Ngombwa rero ariko ikintu kimwe utaruzi, uriya mugabo amahuzu yose bamuzaniye azayafotora akayashyira hariya. Nyamara rero wa mugabo nje nje kureba nsanga ariwe uziranye na tayeri, kandi ikindi cyatumye nza hano iwawe si ikindi, keneye gusa duhimbe imitwe kugira ngo tuje gutora ihuzu ntamenye ko ari mushiki wanje nawe natumye. Okay, kubitaka jipo rero n'ubukene ngo Umva ibintu kandi nihindura umukobwa. ngize ikindi gitekerezo. Aho turagenda dusabe ziriya huzu tuvuge ko uriya mukobwa ari mushiki wawe, noneho ibibazo byasimwe. Kandi n'ikindi kintu dutegerezwa kurenza, dutegerezwa kumusomera. Uramusomera gute? Dukubita. Tumukubite natwe. Akamara ko nje nkubwira ukuri ukuntu nje meze, nje nsingwana ikigira kabiri kiriya kigabo cyo nkubita. Nje nimba ariho meranje kuri uriya mushitsi amajambo numvise yakubwiye nimba ari ukuri, nje nshobora no kurwana. Tukiri aho ngaho nimba wisinye ko ugwana reka nkuremere amafaranga noneho ushike ikesi wenyine uyikorere, nimba ugwana mpamvu birakureba. Ngwanye njyenyine ushobora gusanga nkubise. Ariko rero impamvu nuko ngene ngo tumugwanire turi babiri. Nje sindimo. Okay, genda ruje kuzizana wenyine. Tugende basi ndagwana. Okay, sawa. Ndi kwa taye. Ari bamukomanga abapolisi bageze gute? Tuje gutora ihuzu. Gutora? Ihuzu. Ese nazibimwe? Siduhe gatugenda. Izihe huzu ubundi? Ari uzi mwazanyana? Wewe wazanye ihuzu nakubwiye ko ndazozisoma. Dufate rero yuko nta huzu bakuzaniye. Zijya Perusi yazanye n'iza nyoko. Ese uwo Perusi uri kuvuga ninde ko ntari kumumenya? Ni umwe muri ba bandi bari mu kuzamuka bikoresha aho gukura abapima. Mwabwo mutasaze. Uwo mukobwa muri kuvuga ni munyereke ifoto yiwe cyangwa mumpe video yiwe, kuko abaza gusonesha hano ni benshi, ndi tayeri niko kazi kanje nicyo nkora. Mumpe ifoto yiwe ndebe nimba mumenya. Kikamenya kuvuga ngo akiri umuntu aca shitani. Ibyo ni inani riza ari kugendamo gusa. Ese wowe niki ko wacecetse wamutinya? Ni mushiki wanje waje hano. Ni mushiki wiwe. Kajya gakobwa gaheruka kuza hano k'inzobe gafite imisatsi y'amavuko. Nako. Ubwo rero ugiye kwibagirwa ihuzu nari nazanye hano bwa mbere. Ni nazo yagaruye aje kuzisonesha. Ni za furungu. Ngizo aho ngaho nyuma yawe. Hano kumara gusona ihuzu z'abandi ukazitana bisigurira. Sundi tayeri wowe turetse kwihaza wowe urinde wowe. Ariko kweri ibifurungu ngibi ngibi by'ibisurubeti byari kuja mu zindi huzu vre. Wowe atari kwihaza kw'amafuti. Urashobora gufata ihuzu z'abandi bakuzaniye wamara kuzikura ukazitahara vre. Ko ziri hariya se uragira ngo ihuzu zirakozwe? Nta nimwe ikozwe. No mu bisanzwe simwe twari twavuganye yuko muza kuzitora. Mugende muhamagare nimba ari mushiki wanyu byo mwariko muvuga ari we zisona, twavuganye ko zozisona twicaranye. Apana mwe kunzana urusaku. Nta mwanya mfite wo gutakaza mwanza. Uzi ko byakudobereye atari? Ko ufite ingeso nk'ukomoka kwa Salomo. Ifaranga twaravuganye, nta faranga mwampaye, muri kunyumva? Icyongeyeho, niba mushaka ko izo huzo nzisona kubera ziri harandi zisonwe, muze muhamagare mushiki wanyu aze yicarane iruhande rwanjye zisone twicaranye, cyangwa niba mwanze mutore izo za furungu ko zirananuka, muzijanire iwanyu, mureke amagambo. Ariko igisiga igitangaza kuzisiga ikundi dufite kuzisiga, ariko nawe urabyumva, ntitwogenda tutagukubise. Yego fyanya sura ngo. Ibintu byo gusonera abantu ntubaheze amahoro, twe turakubita, turahana. Uranyita nduwawe. Kumbe yari wowe.